mbabwira twari kwiga akantu urumva kabatin ko ya tin azisi umva mbabwira tifatiye ni mbabwira harakonje harimo kuntu ari yana ni yose rero bambiye ko ntazajya hakonje tazajya yoga so we back we back umva mbabwira I'm Kasa. I'm Lily. I'm Kasa. So today, you're sharing. Basize tuza mu gitondo saa sita na nijoro. Please, we beg. So, today, hot topic. Today, hot topic. Muri isha. Kuri televiziyo y'u Rwanda. Ni reality show. Umuntu mubwiye yane yari kumbwira inkuru. Inkuru za y'ibyahuye nabyo. Mukanya guys, no quick to a three moon, even more Nabja Mota, Pujamish car. That's all right. Remember, give over to the boy. A Jamasaha, you need like Kawakari cage. Kawakari cage. I guess it. I got shum. I saw me on the other trimeter savanny. Of agenda, honey, when you're Babgilla, spring is okay, hand as I zos. They come again, studying you in Muena Bjom Ramasa Handikuza. Terrors. Then the Kumanuka, the Kuz, Umanadinum, Numva, a fashion telephone. Nina eat up the telephone. Robbie's now going in what you moon, I repeat our telephone, according you man, Nagumagnina Gemma, you can. Nabyitaho ngiye kumva numva umuntu aravuze hashize akanya ngo kuko se ngo ntabwo uri mama wanjye ngo uvugisha ukuri narongeye mpindukira ndivuga se uyu muntu nebari gukina planka nibiki ndebe inyuma nyine my was up none umusore yanahagaze nyine biramurenze ari ku telefone ngo uvugisha ukuri ngo nimba utari mama wanjye mita ntekereza ikintu kivuga cyane kandi kuri dahagaze ngo mviye nkuri yose irangire oya nari ndi kwihuta nari natinze na nibajije ikintu kimwe mu mutwanya se mvuga se niba koko umubyeyi wenda umubyeyi ahamagaye kuri telefone mu muhanda akamubwira ngo sindi mama wawe wenda sinzi ibyawe biri inyuma yaho wenda sinzi ikindi cyari kiri inyuma yaho nabwo nase nibaza ese kubera iki ese ni byiza ko ababyeyi umubyeyi nimba warafashe umwana umurera ni byiza ko utamwibwira nyine utamubwira amateka ye ukarindira kuzamubwira nyuma yarasanje ni ntahare kambabwira nigera mu rugo ngababyeyi hajya ngo niho bigera ngewe nigera mu rugo ndeta mvuga ati se ndi umwana wanyu okay wenda hari igihe ufite ibimenyetso bigoye ko ariko nanone I'm going to go to the house. Ninamubwire mu muhanda. Umuntu babwire mu muhanda ari kumanuka. Nari kumubaza ngo uri hehe ngo cyangwa se umuhamagare asiye amwicaje mu rugo cyangwa. Niyo haba hari ikibazo gikomeye umwana aba yakoze wenda tubwe nk'amakosa runaka aba yakoze. Sintekereza ko ari byiza nyine kuhita umubwira ngo eh n'uburakari. Nubundi sinakubyaye iki wenda. Ubimubwire mu muhanda. Uko byagaragaye ntago yabimubwiye nk'umuntu. Nago nyine nta yabimbwiye ashobora kuba yabimbwiye afite nk'umujinya runaka w'ikintu runaka wenda yari yakoze kuko umutipe sa nyine ubona bimurenze ahita afata envelope yari afite ayitereka hasi agomeza yita abavuga se koko se ntabwo uri mama ni kinini ngewe ubu na nk'umubyeyi wawe nk'umubyeyi niyo burya ngo uburere buruta ubuvuke niba waramureze guhera akiri muto abizi yuko ari we mama we
warabimuhishe iyo myaka yose kuko umuhungu wabonaga ko ari mukuru hafi ashaka ufite nka 26 cyangwa se 27 gutyo kuzamura ntago iyo myaka yose nta kuntu tari na mama ariko azi sinzi n'impamvu aho gushaka kuvuga ngo sindi mama wawe njye kintu kimbaje mu muhanda kuri telefone why koko mu byukuri dore ushaka kubimubwira ngo cyo ntubizi ariko ari muhanda ashaka kwambuka mu muhanda kwaguye mu modoka imodoka hafo haba hari bodira akaba yinazemo haba hari amazi abaye sageze nko kumazi ubwo ageze kuri nyabarongo kuko icyo ni ikintu kigoye guhita tekereza mu mutwe nawe nawe ubwawe nk'ubu ngubu urabizi ko ababyeyi benda bakoreza ukiri muto kugeza ugeza aho ugezaho ari ababyeyi bawe ukajya kumva umuntu from nowhere araje ngo I'm not sure. Sinita, niba utaravuze ati nzabikubwira ukiri muto ukure nyine ubizi ukavuga nzabikira ibanga uwo mwana nakora ikosa kuko ubwo wiyemeje kuba mama we wihita nyine umugabo wawe ikibazo muri byibaza ese ndimenya ninde umenya umwana uwo ariko umwana bagamuka mbona nyine ibibazo cyo kintu nyine just ikindi ku mubyeyi sibyo ubundi umubyeyi no tekereza umubyeyi w'umu mama si ubundi akenshi umenye umwana abazi ngo se umwana wenyine na nyina yari kamba bwiza kuri it's this story nyine yagikora ahantu kandi mundi bamo ndani kuri level ese ndi kwibaza nyine uwo mwana muri aka kanya handi okay hari ukuntu ushaka imagine ko ari wenda ari nk'ibintu wenda yagiye akafata akiyahuza n'uwamenya waba n'umuntu mu muhanda ari kugenda dadabira nagwa hariya rwa hariya ukavuga ati ukabona nyine ni ibintu birenze kandi wenda mu mutima we hari nk'ikintu cyabaye kimeze nk'icyo ngicyo akakenshi ababyeyi nyine namwe mujye mwirebaho mutekereze ku kintu mujye gukorera abana banyu ingaruka kiri bubateze kuri bo byo ni bintu gutekereza kuri bari abantu urumva like abari mu kase w'umuntu like akamubona nkaho nimba abona atari umwana nk'abandi nimba abona atari umuntu nk'abandi njye mu mutwange se nibaza se ni umwana umubyeyi w'umupapa yazanye asigira uwo muntu kuko umuntu wahise umubwira ngo ntabwo nan okay kamwe cyo jambo abantu benshi twanga nyoko na nyina nubwo ndi nyoko hari abana benshi akora ikintu umubyeyi agatambwira ngo ubwo nuko ntari nyoko umwana akabimenyeyaho akora ngo ati uvuze ngo ibyo bintu nanone ayo magambo mabi ababyeyi babwira abana cyane cyane abastepmother wenda hari n'igihe atari stepmother wawe cyangwa ari mama wawe wakubyaye ukumva njya mbyumva ngo yakubyaye yiva nk'umwana akoze nk'ikosa wenda tuvuge amenye nk'ikise itasi akumva ahurutuje igitutsi ku mwana uwo mwana waramubyaye umwana ejo ubundi azabyara ese nabya uzi ikintu uri kurema mu mwana w'imyaka ingahe wenda uri kuva wenda ntago yumva umwana w'imyaka 3-4 barabana babika ibintu ushaka kujya kumva afite nk'imyaka 20 n'ingahe akigusubiriyemo uwo mwana uri gutuka icyo gitutsi ejo ndazagenda gituke mugenzi we
usanga nyine ni hahandi umwana avuze ngo ni discipline kandi witwa ngo uri kurera umwana kurera igihugu kurera iki ntago ari byiza kubwira umwana amagambo mabi umutonge iki ababyeyi mwige kwaturira abana banyu imigisha ibintu byiza ushobora gusanga ubuzima bubi umwana wowe uri gucama kakanye ari nk'ibintu nk'iwanyu bigeze kukubwira nyine utagizemo uruhare gusa ijambo ry'umujambo nge ari kintu nemera ijambo ry'umubyeyi rigira uruhare runini ku mwana ari je ngahibaze tekereza kufata ibyo kukamutuka ikintu nk'icyo ngiye umwana ava ku ishuri tuvuge nti abari bambe hari nge hari umu inzobere mu bintu by'abana mu mama w'inzobere mu bintu by'abana nigeze kureba kuri YouTube ari kuvuga ngo ari je ababyeyi bavuga ngo abana barabananiye kandi watumye kunanira ngabana ngo nge ngo nge ngo umwana yarananiye ngo umwana aranje aravuga ngo umwana kunanira ate ahubwo icyo gihe ushobora gusa icyo gihe icuro nyinshi umubyeyi niwe ubarananiye umwana umwana agasanga nyine nta kundi akitwara kwa kundi wita ngo yarananiranye kandi byaratangiriye kuri wowe rego umwana nimba wamubwiye yakubyaye nivamo nitugira n'amahirwe yo kugira umuntu w'inzobere mu bintu by'abana nyine by'uburere bw'abana n'iki twazabimubaza kuko nyine ni ibibazo biri hano hanze muri sosiyete nyarwanda ngo aha ngo naherekeje abandi ewe wese nanjye narabyaye ngo cyangwa naherekeje abandi kwa muganga ehe ni ukuvuga ngo icyo umubwiye atangira ibaza ati ntacyo maze ahita nyine akishyiramo we kandi nta nijya kimujyamo nta ruhare runini yabigizemo naje kukurushya hari n'ababyeyi bajya babwira abana akabwira ngo kera ngo ngiye ntarashaka ngo ntarabyara ngo nari umukobwa mwiza ngo nari igishongore ngo nari iki mbese nk'aho uwo mwana kubera yaje mu buzima bwawe uri kumubwira ko yaje kwica ubuzima bwa uri kumubwira nyine ko kuba hari ari ikibazo ari kigerageza ku buzima bwawe icyo uri kumuremaho nanjye nta nindi bujye mu ishuri sinige ahubwo nkatangira gutekereza se koko ndi ikibazo ku babyeyi banjye njye utuma mama kubitwa wakabona yakagombye kuba uyu munsi wenda tuvuge yarize na masters iyo ntavuka aho kugira mfokasinge ku masomo ngenda fukasinga kuki kubyo navuye mu rugo mbwira mu rugo biriwe bambwira nyine nibyo tuga aba step mother kenshi cyane niho bikunda kubaho cyangwa se abana cyangwa se abana bajya kurerwa mu miryango tuvuge nkanjye ndi mu ntara mba iwacu wenda ni mu majyaruguru sibyo nkora wenda mbonye akazi ka Kicukiro kandi hari famiye yanjye wenda kwa uncle wanjye batuye mugatenga sibyo then bikaba ngombwa ko wenda basaba ko ujya kubaye hey umva amagambo bakwakira yego hari igihe n'abana wenda tukitwara neza nkataye ijoro nkagirane ariko amagambo ukumva nk'amagambo bakubwira ukabona umwana tuvuge arira ku mezi yo anko wahari yaba adahari yego umwana agira amafuti pe ndabyumva ari igihe nyine umwana akosa ari igihe namwe umubwira amagambo mabi ugasanga yishoye mu biyobyabwenge ugasanga ntiyazi hari n'igihe hari n'ikintu ababyeyi bajya bakora ntajya nshima ntabwo ko umwana yakoze ikosa ari ngombwa ko ujya kumuhanisha ibihano bikakaye ushobora kumuhanisha igihano gikakaye rimwe kabiri gatatu ntumusobanurire ikosa yakoze agahita yumva ubwe muri we ikintu kitakiza atavuga baranyanga noneho ugahita ukora aga sisiteme ivuga ngo ndaniganya umuntu ijambo urumva ugasanga nyine ugasanga umwana umubujije umuhanishije igihano gikomeye ugasanga aragiye hanze asavuga toke no
Eh iyo ntashye nakoze iki barankubita. Nata ntagikoze bakankubita. Okay. Ngiye kujya nyikora kama mbaye. Tereste. Cera turabana. Okay. Nubu ngubiraba, sti kubana. Ni ibintu nyine bibari mu marazi. Uramukubita gatatu. Uranyanga. Muranyanga. Nubundi mukunda kanaka. Tuvuge nimba muvukana. Umva ubiyaba ari we nako mama umukubise ariko njyewe muranyanga wagira ngo si mwana mbyaye uzi impamvu ura mwana avuga amagambo nago umwana wabwiwe ngo ndagukunda inshuro nyinshi wabyumvise mu matwi yagiye kujya wanabyeretswe wasenge wagiye kuryama wabyutse bakamutoza gusenga wagize uti nago umwana uri kumara ushira kumukubita ngo avuge ngo mama ngo aranyanga aho ngayo impamvu aba yavuze ngo ngo nikundiye papa hari nyiruka bona kwa mama wa hari ntabyishima akava kwishura avuga ngo warari baba yatashye ari ikindi kintu uvuze icyo kintu ndibuka ababyeyi ababyeyi baba papa akenshi iyo bari mu rugo nyine bigira intare baba bigize ari ababyeyi bigira si bose nababyeyi bamwe nababyeyi bari mu rugo ugasanga bigize intare umwana yaba ziko papa we ari bwirirwe mu rugo umwana kirirwa ameze nk'ikiranye umwana ni wa mwana wisanzura ugirute ariko haba hari umubyeyi w'umupapa mu rugo ariko ibyo bindi sa mwana ameze gushya ari mwikayi se sha nababyeyi babirema abana ntago ari byiza nkababyeyi wundi kandi akishyura ababyeyi baba mama wagakwiye gucreating ubucuti hagati yawe n'umubyeyi wawe sha kintu cyo creating ni byiza kubera ko binagufasha muri ubuzima nicyo kintu kiza kibaho kiza ever and ever ababyeyi baba mama nibo bakunda kwica bino bintu ukumva tuvuga bice muri salo bari kuganira bari gukina nk'amakarita bakumva ihone ihone cyangwa se akomanze soyaje mugende cyangwa nawe ubwo ukatubona ntabwo ari hamwe ariko aho nganye ntekereza ko ari ku ngo zitabanye neza oya hani ngo ziba ngenzi njyewe nzakaritse nakuriyemo abana ntabwo bari bazi ntabwo bagomba kubona papa bahantarira oya urumva nufura ngo sase cyangwa ninjoro bitewe n'isatahira bajyaga before ubundi bagatuba cleaning ahantu hose bakajya kuryama ise sinzi wenda nimba byarahindutse ariko iyo story ni true story ntabwo abana bari bazana papa wabarira maze kuvuga nkuko muzi nyine ku bana bajya mu muhanda ko ibyo byose ari zimwe mu mpamvu zituma bajya mu muhanda nabo bagakora gutyo bakabibirara bakavuga ibihumbi bintu nk'ibyo nyine ariho biri bambura abantu babafunga ibintu byose by'igifaransa ni ukuvuga ngo rero icyo kintu umwana akuza abona si byo nimba njye ndi umusore ndi umuhungu nkakora mu rugo mbona tujya mbere y'uko papa ajya cyangwa se arajya twe tukabona kujya kurya ubundi umubyeyi nyamubyeyi nta mubyeyi urya mbere y'uko abana be bahana ntabwo bishoboka mwicara ku meza mwese n'abo bapapa umupapa urya nyine urya utasubize neza niba abana bawe bariye ntabyo uzi ariko uricaye urariye ibiryo birashize ntubi wasanga nibyo biryo aribyo byonyine byari bihari kubera ko bizeye ko ari umugabo uri buze akarya nyine babigusiga kandi ugasanga n'uwo mugabo wenda uje akarya ibyo biryo yari ari no mu kabari deja yahaze yariye burusheti yariye uriye inyama sibyo abana bazibona abana baheruka kurya inyama kuri noheri kuko icyo kintu nyine nyivuze kubera ko ababyeyi benshi nyine ingo nyinshi biragoye kwigondera ikiro cy'inyama byibuze biragoye nyine kuri ubu ngubu ntagaragara naje gusanga bitagoye ayo mafaranga agiye mu kabari ajya burusheti eshanu ndi kuvuga ku ngo nyinshi zari kuvamo ikiro cyangwa se niba ubona ko utagenda muri burusheti ngo ugure izo nyama wenda ntabwo ukunda inyama zo zitetse mu rugo jya muri ako kabari ugure inyama izo burusheti uzizane ubagukore tekawe cyangwa se uhamagare umugore aza ayitwaye nimba wavaye wowe kuyitwara nta kibazo ushyire abana murye mwishime ibi bintu nibyo bituma abana bajya mu ngeso mbi nta n'ubwo ibyishimo bisaba ikintu kirekire mu rugo
bituma umwe ibyo bintu nimba papaza akarya nje ntariye ntaryama nkaburara rimwe kabiri nzajya mu muhanda nje gushaka babana cyangwa se kubana uko bwa bagiye gushaka baba babasore cyaba papa babaha ibyo bintu ariko urumva ko ibyo abo bantu bazaba bagiye gushaka hanze sise sinyina wabo ntari kintu bapfana byumvikane ko ikintu cyose kizasabwa kugira ngo abone ibyo ngibyo yifuza azagitanga gusa nyine nibyo twababwiraga abana baba bari tubona mu muhanda hari umwana ubaza ese kuki uri mu manda akakubwira none siki wacu wacora barwana umwana ugasanga kuba mutsi kiraro kuba niho bimuhaya amahoro imvuri munyagira ahantu ajya kurya bya biryo byo mu maresitora basigaje nibyo bimuhesheje amahoro nge ubona abantu kuri YouTube ejo bundi naramanutse nko mu masaha biri ngutyo ndamanuka bampuye nakana kambaye uniform kavuye kwiga sambiri abana abanyeshuri bavuye kwishura kare zijoro zijoro akana karambwiye ngo kiga mu wa mbere turataha nano kakajya kagenda nyine kari kunsetsa nanjye nyine mbonera ndakabaza nabaze se kuri mu muhanda iri joro umve gutembera naze uvuye gutembera he umve gutembera ngo mu mugi nabaze se uvuye mu mugi wavuye ku ishuri ryari unavuye kare iwanyu barabizi kuri hano nkuruze ngo nubundi ngo niyo nabibabwira ngo bibabwiye iki nabaze se witwa nde ambwira izina rye nawe utuye ambwira ahantu atuye mu by'ukuri ahantu yiga n'ahantu atuye n'ahantu yaravuye bimeze gutya ugasanga akana k'imyaka umunani kari mu muhanda saa mbiri z'ijoro nta mubyeyi kari kumwe nawe ntaki ahetse bage mu mugongo ubundi se umwana nk'ubwo ntago turabizi neza uwo mwana none yari umwana w'umukobwa umwana ashobora guhura na harya bita ngiki bakigenge bakigenge n'itsi kare abantu bagenda ku modoka oya ariko hari urumvi yagira kunda uwo mwana arimo ari muri kwara na nge narakamanukaye kugenda nkafate kubera ko ahantu yarambwiye atuye numvaga nyine mazi tugeze imbere kaba karavuze ngo reka nigendere karancika nyine mbere ko nkafata urumva ntago ntagara ubwa mbere arabikoze cyangwa ubwa kabiri nuko wenda ntamubajije wenda cyane ntago umwana wamenye wa mwana washyizeho igitsure ukamenya ngo yatashye avuye ku ishuri yageze mu rugo umwana sinzi nimba abaye nakoze devari baba bamuhaye kandi ako kana namvise ko abakazi n'ubwenge namarutse ndi kukabaza ibibazo byo mu ishuri nyine kugira nyine ndebe ko nakageze iwabo nkabajije ibibazo kakajya kamitsubiza nyine byo bijyanye n'ahantu yari yambwiye ngo yiga nyine kuva narwo atindirije mu mutwe umwana ubaza ikintu agahita akikubwira mu mutwe atagiye kujya kuzikora bya biziga baba bakora yiga mu wa mbere ndakeka icyari igihembo cya mbere si cyo bari kurangiza ukamubaza ibyo bintu agahita agusubiza umwana abaza ubwenge gusa umwana wawe ari mu muhanda saa mbiri z'ijoro ntuzi ngo ari he ntuwitaye ngo ari yego turabyumva ababyeyi muravunika pe muba muri mu mirimo itandukanye ariko imirimo yose wakora umurimo wose wakora utitaye ku mwana wawe sintekereza ko sinzi n'ikintu uba uri gukorera akenshi n'ubundi ababyeyi tuba tubizi yuko mukorera abana banyu rero nimba uko ugiye mu kazi ntunahamagare abo mu rugo abo wasize mu rugo baze ngo umwana yatashye ntumaze umwana yatashye umwana ameze umwana nawe azavuga ok mama se n'ubundi ko atababyitayeho ok kora icyo ushaka nzaza mva ku ishuri njye hariya igihe numvise nshakiye gutahira nahe bizarangira ari mu muhanda uwo mwana watangiye gutyo kuzenguruka abamushutse hagira umuganga ngo twigire kwiraranira biraranire nuko duhakaze igihugu ugasanga n'uwo muntu arimo ngo nguhe wava nkwereka tukujyane sabana abana barabiba hari igihe biba abana
usanga bizakase zigize kuba amakese yagiye aboneka y'abana bagenda babura bibye n'ubu ngubu muri mu magroupe tubamo ajya kubona kabona umwana yabuze kabona ifoto ngo kane umwana yabuze nta kindi nkeka ko kiba cyabiteye cyane nuko utite kudakurikirana ubuzima bw'umwana umenye ayihe ese ko yatinze ese ko yageraga hano saa 10 n'imwe ko class yabirangira saa 10 donc yakageze hano saa 10:15 kuki saa 10 n'igice bigeze kutabiteye nge nka petite se wanje jo bundi yahuye n'umuntu ari kuva avuye muri bisi kuva muri bisi y'ishuri aza mu rugo ahora n'umupapa w'inshuti yo mu rugo arambwira ngo ngo mu modoka nkugeze mu umwana arambwira ati no yaramuze arabizi neza akageze mu rugo ngo nyine handi none umubyeyi yasigaranye ikibazo ati z'umwana wo kwa kanaka ibi ni biki ko namugejeje yaramubonye arambwira ngo mama ngo kuri wa papa arankubita nyine barabaze kubera iki yarambwiye nijye mu modoka ngeze mu rugo ndabyanga nyine n'umupapa urumva twarahuye na nyine tuvuga ati umwana wa nkigisha abana banyu kugira ibyo bintu ngiye ndabyibuka nkiga muri primaire nanjye habaye akantu kameze ngutyo nahuye n'umumama w'ishuri ya mama mvuye ku ishuri ndangije arangije arambwira ngo umva ngo Lilia ngo ngwino nkugure fanta yari kumwe n'undi muntu ngwino nkugure fanta hano hepfo ngo ngwino dusangire nyine nkugure fanta arangije wakoze hari abantu bahereza abandi wanjye yari umumama nari kintu yari agambiriye wakoze nyine icyo nshaka kukubwira twakoze batubwira ati hari umuntu wari nakubwira ngo simubizi yatwa bakecu bajye kuvuga ngo bararuka kandi nuko batubwiraga ngo mva ngo mwana bagenda gutubomba yashyira akabomba icyo gihe njye yarambwiye njye icyo gihe yarambwiye ngo njye kugura fanta turagenda ndabyemera kuko nyine nabonaga abashyitsi mu kiganiro ndicara urumva ndicaranye gusa ndabakunda ndaje urumva njye naricaye muri icyo gihe ba nyine ba mafanta iyo fanta umutima nayo nkwanye yananiye kwima kandi murangiza abana batoya babakunda amafanta bakunda nyine kunywa amafanta bakunda utuntu mutwo ariko byageze igihe mbwira mama ati ndashaka gutaha arambwira ngo have ngo reka bamagare nawe ati ntabwo bishoboka ndashaka gutaha nawe ntabwo bishoboka ngiye ndataha byanga byakunda ndataha icyo gihe nyine amuhamagara mu marubwe arambwira ati umukobwa wawe yatunaniye twa tugiye kumugurira hano ibyo kurya n'icyo kunywa ariko wumve ngo yatunaniye araje nyine hari ikintu umubyeyi aba yaragushyizemo muri wowe ubizi neza ko icyo kintu nyine utagikora nyine ugikoze ari ikibazo akaba ari nayo mpamvu ababyeyi mukwiye nyine guha abana banyu mubahe inama munabaganiriza iyo wicaranye n'umwana wawe ukamuganiriza inshuro nyinshi ukamwereka inzira akwiye gucamo ukamwereka aho agomba ahantu atagomba kurenga uwo mwana niyo yagira imyaka 30 niyo yagira aho hantu iki kintu ahora akibuka kuganiriza abana ni byiza kuganira n'abana banyu ni byiza ntabwo ari byiza kwigira intare imbere y'abana nyine kumuha ikintu buriya ikintu cyose umubyeyi aganirije umwana ntabwo bishoboka ko umwana ashobora kukibagirwa kabone niyo yaba afite imyaka ingahe muhumwanya abana banyu kandi niba wariyemeje gukora ikintu tugarutse kuri ya topic twari turiho kuhereza umwana niba wariyemeje kubika ibanga runaka ku mwana wawe ribike uribike ni nakora amafuti uribike paka umwana nyine paka igihe cyangwa se niba wumva ushaka no kurimubwira icara muhamagare mwicara ahantu ubimubwire sibyo ubimubwire ariko kumutunguza ibintu bo murakoze turabakunda nizere ko uzaza mukora like share comment ku biganiro byacu turabakunda bizu